nigeze kuba hano muri iri shuri ariko ni kera cyane hanarahize kera nahageze aya mazu yaraharenga ya zira dore twari zo ntizahinduka reka twubike amacupa twegure inyandiko Dr. Bizimana Jean Damascene n'umwanditsi akaba umushakashatsi akaba impuguke n'umunyamateka akaba n'umunyamategeko uhambaye kuko niwe muntu usobanura amateka ya genocide yakorewe abatutsi n'utamuzi akakubwira ati uyu mugabo ibintu arabyumva ndetse benshi yahagurutse bagarika byose bari barimo bagatega amatwi maze bakiga mu gisobanuro nyacyo cyo kwiga uyu guhera kubakoranye nawe kugeza kubikorera ku giti cyabo bazi ubushobozi bwe n'akazi nagiranwe yakoze kugira ngo ibisekuru bizakurikira bazamenye neza uburyo ikintu kibi cya mbere cyabayeho mu mateka aricyo genocide yakorewe abatutsi yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa uyu mugabo yaranditse aranasoma yarize aranigisha yabaye igihe kirekire ari kumwe n'inyandiko ndetse bisa naho buri wese mu Rwanda no hanze ubushobozi bwa Dr. Bizimana Jean Damascene abuzi neza hatarimo kujijinganya ku buryo imihanda yose y'u Rwanda kuva Musanze mu Cyanika ugataha Nyaruguru ku Kanyaru ugakinyamagabe mu duce twa Cyanika na Kaduha ukongeye ukagaruka i Rubavu na Rusizi mu Burengerazuba ugataha Kirehe mu Burasirazuba ndetse nibwo Tamasimbi ni benshi bazi uyu mugabo n'uburyo asobanura amateka ya buri gace nk'uwari uhari ariko nanone si benshi bazi ubuzima bwe bwihariye si benshi bazi ko buriya Dr. Bizimana Jean Damascene yaragiye ku mupadiri si benshi bazi ubuzima bwamuranze kugeza aho tumuzi uyu munsi nka minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu aha rero kuri Rwanda Today nk'uko dusanzwe tubigenza reka tugaruke kuri Dr. Bizimana Jean Damascene umubyeyi n'inshuti n'umuvandimwe kuba bakuranye ndetse n'umwana ku babyeyi be nk'uko bisanzwe byose urabisanga hano kuri Rwanda Today nitwa Oscar dushime ngo ayi kaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu nangira iki kiganiro nyemereranye nawe dusubire mu Rwanda rwo ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda mu 1963 iki gihe u Rwanda rwari rumaze amezi 18 yonyine rubonye ubwigenge icyo gihe u Rwanda rwari ruyobowe na Gregoire Kayibanda ntabwo rwari ruteye imbere na gato rwari rukiva mu bukoloni iterambere ntabwo ryari hose nk'ubu ngubu ariko mu bice bimwe na bimwe cyane cyane byarimo abapadiri ba Kiliziya Gatolika byari birimo bimwe mu bikorwa by'iterambere nk'amashuri n'amavuriro nuko rero kuri iyo tariki ya mbere z'ukwa cyenda mu 1963 ahitwa mu Cyanika hahoze ari muri perefegitura ya Gikongoro ubu hakaba ari mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo nibwo Dr. Bizimana Jean Damascene yavutse gusa muri ako kanya ntawamenye neza kwimuzina ninjye wari uvutse nyuma y'imyaka 60 kuri izina yawe n'ababyeyi hari kuba hiyongereho Dr. atari n'ibyo gusa abwo kazaba ari na ministri Bizimana Jean Damascene nuko yavutse gusa ibyishimo ntabwo byamaze igihe kinini kuko mu mezi atatu gusa yakurikiyeho aho Dr. Bizimana Jean Damascene yavukiye mu cyari perefegitura ya Gikongoro mu bice bya Cyanika na Kaduha hahise hatangira ubwicanyi bwibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bwiswe genocide n'ibinyamakuru mpuzamahanga n'ubwicanyi bwamenyekanye ku izina rya Noheli y'amaraso bikaba izina bwahawe n'ababurokotse n'ubwicanyi bwateguwe bunashyirwa mu bikorwa na leta ya Gregoire Kayibanda agamije gutsemba abatutsi abashinja by'ikinyoma kuba ibyitso by'inyenzi ariko byose byari amayeri yo kubatsemba muri ubwo bwicanyi bwatangiye kuri Noheli yo mu 1963 bwahitanye abatutsi basaga 221 muri Gikongoro yose harimo 14 biciwe mu Cyanika iwawa wa Dr. Bizimana Jean Damascene n'abandi 77 biciwe Kaduha hakurya mu Cyanika ubwicanyi bwabaye Dr. Bizimana Jean Damascene afite amezi 3 yonyine umubyeyi mama w'umubyara yarataragira n'imbaraga rwose kuko yaramaze igihe gitabyaye mu gihe Bizimana Jean Damascene we uretse no kumenya ibiri kuba yarakira uruhinja kukigera atari kumenya n'ahari ariko bombi yaba we na mama we bagiye kwihisha kugira ngo baticwa n'abahutu bari bamaze guhabwa uburenganzira na leta ya Kayibanda bwo gutsemba abatutsi impande zose zari miborogo n'amaza twikwa byari bihe biteye ubwoba
mu mwaka wa 2010 mu gikorwa gitegurwa n'umuryango wa JARG cyo kwibuka imiryango yazimye muri genocide yakorewe abatutsi. Dr. Bizimana yagarutse ku buryo we n'umuryango we babashije kurokoka ubwo bwicanyi, ndetse muri iyo video abigarukaho yagarutse ku ngaruka ubu bwicanyi bwamugezeho, ariko anasobanura ko byamuteye inyota yo guhora akora ubushakashatsi ku mateka yaranze genocide yakorewe abatutsi. Ibi ni impamo kukakuriye ubu bwicanyi ubwe Dr. Jean Damascene yabukozeho ubushakashatsi ku buryo amakuru menshi ahari avuga ko iyi genocide yakorewe abatutsi ku Gikongoro mu mwaka w'1963 cyakesha nyakubahwa Minisitiri Dr. Bizimana Jean Damascene. Nyuma y'aha ngaha rero Dr. Bizimana Jean Damascene yakuriye mu buzima bugoranye bwaranze u Rwanda rukennye kandi rugoranye bwo myaka ya za 60 na za 70. Yize amashuri abanza maze atsinda ikizamini cya Leta, ahabwa na Leta kujya kwiga mu kigo cy'amateka akomeye cy'urwunge rw'amashuri rwa Butare, ahamenyekanye nko muri Groupe Officielle de Butare, ikigo gikuze kuruta ibindi byose mu Rwanda uvanyemo amaseminari. Iki kigo cyashinzwe n'abafurere urukundo mu mwaka w'1929. Nicyo Bizimana Jean Damascene yoherejwemo nk'umwana wari umuhanga kandi wari waratsinze neza. Iki kigo giherereye ku Kabutare mu karere ka Huye, cyitwa Indatwa n'Inkesha School. Iki kigo birazwi mu mateka ko cyaciyemo incabwenge zahaye serivisi nyinshi u Rwanda mu iterambere ryarwo. Umwe muri abo bahize rero ni nyakubahwa Minisitiri Dr. Bizimana Jean Damascene. Gusa aha muri Groupe Scolaire Officielle i Butare ntabwo Dr. Bizimana Jean Damascene yahatinze, kuko mu mwaka w'1977 yakomereje amasomo ye mu ishuri ryisumbuye rya Runyombyi riherereye mu karere ka Nyamagabe. Muri iri shuri rero Dr. Bizimana yayize kugeza mu mwaka w'1982, ndetse ejo ndangaha mu mwaka w'2023 ubwo yari avuye mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 29 mu murenge wa Musebeya mu karere ka Nyamagabe. Dr. Bizimana yaciye kuri iri shuri yizeho rya Runyombyi, ndetse anaganiriza abana yahasanze bakihiga. Nyuma yo kwiga i Runyombyi, Dr. Bizimana Jean Damascene yarangije amashuri yisumbuye mu mwaka w'1984, ndetse yashoje afite amanota meza kuko yari umuhanga rwose. Ariko nyuma yo gutsinda neza ntiyagize amahirwe yo kujya muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare kuko yari Umututsi. Impamvu Dr. Bizimana Jean Damascene atagiye kwiga muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda icyo gihe mu 1984 suko atari umuhanga rwose, ahubwo yasize kuba yari Umututsi. Ibi byari bishingiye kuri politiki y'iringaniza yashinzwe na Perezida Juvenal Habyarimana biciye mu ishyaka rye rya MRND yashinze mu 1975. Iyi politiki y'iringaniza yagenaga imyanya y'amashuri n'imirimo bigomba guhabwa Abatutsi. Nuko rero Dr. Bizimana Jean Damascene yisanze atagiye muri kaminuza kandi yari umuhanga. Iyi politiki y'iringaniza yagenaga imyanya y'amashuri n'imirimo bigomba guhabwa Abatutsi. Nuko rero Dr. Bizimana Jean Damascene yisanze atagiye muri kaminuza kandi yari umuhanga. Gusa bitandukanye n'abandi Batutsi babwirwaga ko batagiye muri kaminuza bakabyakira, we siko byagenze kuko yagerageje ngo ajye kwiga kugeza ageze mu biro bya Minisitiri wari ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye, Colonel Aloys Nsekarije. Gusa Minisitiri Nsekarije ubwe naguca ku ruhande mu mvugo itari misoni na nkeya, yarebye mu maso ya Dr. Jean Damascene Bizimana wari ufite imyaka 21 y'amavuko icyo gihe, amubwiye ko ataha uburenganzira bwo kujya kwiga muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda kuko ari Umututsi, ngo kuko hari undi Mututsi woherejwe muri kaminuza kandi bakaba batakohereza Abatutsi babiri biganye mu ishuri rimwe ngo bajye muri kaminuza. Ibi nabyo Dr. Bizimana Jean Damascene ubwo yajyaga mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 22 hari mu mwaka wa 2016 mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare, ngo bakaba ari muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, yagarutse byihariye ku buryo yabujijwe kujya kwiga kuko ari Umututsi. Ni nawe yagarutse ku nkuru yihariye ukwayo y'uburyo yagiye kureba Minisitiri Nsekarije. Yabigarutseho ubwo yari agiye gutanga ikiganiro. Icyo gihe yari umunyamabanga nshingwabikorwa w'icyahoze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG. Nk'uko yabigarutseho yamaze kwima ishuri, ahubwo Minisitiri Nsekarije yamuhaye akazi ko kujya kwigisha isomo riciriritse rya civisme ku ishuri ryisumbuye rya Kigeme, ariko warabyanga ahubwo ahitamo kujya kwigisha mu ishuri ribanza primaire ryo mu Cyanika. Aha rero niho yigishije imyaka 4 kugeza mu mwaka w'1988 ubwo yafataga umwanzuro wo kujya kwiga hanze kuko mu Rwanda aho kwiga bitari bigishoboka.
Icyo gihe yahise ajya kwiga mu iseminari I Bukavu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibyo kwiga muri Congo nabyo Dr. Bizimana Jean Damascene yabigarutseho mu gitabo cye yise Inzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yasohoye mu mwaka wa 2014. Yabigarutseho ubwo yari arimo avuga ku mupadiri w'Umufaransa witwa Henri Bazon wabaga muri paruwase ya Nyamasheke mu cyahoze ari perefegitura ya Cyangugu wafashije Abatutsi cyane mu mwaka wa 1963 mu gihe barimo batsembwa na Leta ya Gregoire Kayibanda. Uyu mupadiri Bazon muri uwo mwaka wa 1963 ubwo Abatutsi batsembwaga yandikiye ibaruwa uwari perefe wa Cyangugu Bwana Pascal Ngirabatware bahimbaga gahini kubera ubugome bwe yamagana ubwicanyi bwarimo bukorerwa Abatutsi. Uyu mupadiri rero kubera umutima we utihanganira ikibi no kucyamagana akavugira Abatutsi byarangiye Leta ya Kayibanda imwirukanye mu Rwanda maze ajya gukorera muri Congo ari naho Dr. Bizimana Jean Damascene yamusanze mu mwaka wa 1988. Mu magambo ye Dr. Bizimana Jean Damascene abyandika yagize ati namusanze Bukavu mu 1988 ngiye kwigayo mu iseminari. Ndetse ngo kwiga mu iseminari byatumye Dr. Bizimana Jean Damascene yenda kw'Imana ngaho umupadiri ariko biza guhagarara ntiyabakibaye we ariko yarabyigiye rwose. Nyakubahwa Minisitiri Dr. Bizimana Jean Damascene yize muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kugeza mu mwaka wa 1991 ahakura impamyabumenyi ya bachelor mu bijyanye na filozofi n'ubumenyamuntu. Nyuma y'aha ngaha Dr. Bizimana Jean Damascene yahise akomereza urugendo rwe rwo kwiga mu gihugu cy'Ubufaransa aho yakomereje icyiciro cya gatatu cya kaminuza muri kaminuza ya Montpellier aho yaminuje mu mategeko. Nyuma yo gusoza icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters Dr. Bizimana Jean Damascene yahise yerekeza muri kaminuza ya Toulouse aho yagiye kuminuza mu mategeko ku rwego rw'ikirenga. Iyi kaminuza yayizemo kugeza mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2004 abona impamyabumenyi ye yo ku rwego rw'ikirenga ya PhD mu mategeko ndetse kuva uwo munsi ku izina rye imbere byahise bihinduka itegeko ridakuka ko tugomba kubanzaho Dr. Muri uwo mwaka wa 2004 Dr. Bizimana Jean Damascene ntiyatinze mu Faransa kuko yahise agaruka mu Rwanda maze atangira kwigisha muri kaminuza yigenga ya Kigali iyerika. Aha yahigishije kuva muri 2004 kugeza muri 2006 bigeze mu mwaka wa 2006 kugeza muri 2009 Dr. Bizimana Jean Damascene yahawe izindi nshingano n'igihugu zo kuba muri za komisiyo zitandukanye nk'umushakashatsi. Muri iyi myaka itatu Dr. Bizimana Jean Damascene yabarijwe muri komisiyo ebyiri zirimo komisiyo y'u Rwanda yakoze iperereza na raporo ku ruhare rwa Leta y'u Bufaransa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Iyi komisiyo yamenyekanye ku izina rya Komisiyo Mucyo yatanze raporo yayo mu kwezi kwa munani mu mwaka wa 2008. Nyuma yaha nabwo Dr. Bizimana Jean Damascene nk'umushakashatsi yabaye muri komisiyo y'u Rwanda yakoze iperereza na raporo ku ihanuka ry'indege Falcon 50 yahitanye Perezida Juvenal Habyarimana n'abandi 11 bari kumwe muri iyo ndege tariki ya 6 z'ukwa kane mu 1994. Iyi komisiyo yamenyekanye ku izina rya Komisiyo Mutsinzi yatanze raporo yayo mu kwezi kwa mbere kwa 2010. Iyi komisiyo yanayibereye Vice Perezida. Nyuma yo gukora akazi gakomeye muri za komisiyo zitandukanye nk'umushakashatsi kuva mu mwaka wa 2009 kugeza muri 2011 Dr. Bizimana Jean Damascene yakoraga akazi k'ubushakashatsi ku giti cye. Aha yakoraga nk'impuguke mpuzamahanga ku giti cye aho yatangaga ubusesenguzi ku byakeneweho ubuhanga n'ubunararibonye afite. Aha cyane cyane yakoranaga n'imiryango mpuzamahanga yita ku burenganzira bwa muntu ndetse n'inkiko mpuzamahanga zitandukanye. Ndetse muri ibi bihe yakoze n'akandi kazi karimo k'umuyobozi wa programu y'umushinga w'Ububiligi mu Rwanda wo guteza imbere amategeko no kubaka inzego z'ubutabera. Mu mwaka wa 2011 Dr. Bizimana Jean Damascene yinjiye mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda nk'umusenateri. Izi ni inshingano yakoze kugeza ku itariki ya 20 z'ukwa gatatu 2015 ubwo inama y'abaminisitiri yemeza ko Dr. Bizimana Jean Damascene abaye umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG aho yari asimbuye nyakwigendera Jean Didier Mucyo. Uyu Jean Didier Mucyo we yahise ajya mu mwanya we nk'umusenateri. Dr. Bizimana Jean Damascene ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNRG niho benshi bamumenye kubera akazi gahambaye yakoze muri iyi komisiyo. Uyu mwanya rero yawumaze imyaka 6 n'amezi 5
kugeza tariki ya 31 z'ukwa 8 2021 ubwo nyakuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yamugiraga ministri w'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ajya kuyobora ministeri yawe izina rya Minubumwe. Ni ministeri y'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yawe Dr. Bizimana Jean Damascene ngayobore. Ni ministeri nshyashya yahurijwe mu byawo zari komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG, komisiyo y'itorero NIC, komisiyo y'umwe n'ubwiyunge NURC ndetse n'ikigega cyari gishinzwe kwita ku barokotse genocide yakorewe abatutsi batishoboye FARG. Iyi ministeri yashyizweho biturutse ku cyemezo cy'inama ya ministiri yateranye tariki ya 14 z'ukwa 7 2021. Ubwo rero iyi ministeri niyo yahawe nyakubahwa Dr. Bizimana ngayiyobore. Uyu mugabo rero kubera inshingano yagiye akora zatumye amenyekana cyane ku buryo bwo kwijanisha rinini, yavuze Dr. Bizimana Jean Damascene hafi buri munyarwanda mumenya hashingiye ku ruhare rwe mu gutuma abanyarwanda benshi baramenya amateka yaranze itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe abatutsi. Kuko mu gihe cye nk'umuyobozi wa CNRG hakozwe ubushakashatsi bwinshi, ibitabo birandikwa, ibindi biravugururwa, maze habaho ucukumbuzi nyabwo ku buryo munsi hari amakuru menshi avuga kuri genocide yakorewe abatutsi kuruta mbere y'uko aba umuyobozi wa CNRG. Ibi byo ni ukuri kutagibwa impaka, kuko Dr. Bizimana Jean Damascene ari muri CNRG abanyarwanda bamenye ko genocide yateguwe kuva mu myaka 1957 mu 1959 kuzamura kugeza mu 1962 ubwo u Rwanda rwabonaga ubwigenge. Ubwe yasohoye inyandiko nyinshi zikubiyemo ibimenyetso mpamo bigaragaza ko Leta ya Gregoire Kayibanda yategetse u Rwanda kuva mu 1962 kugeza mu 1973, ndetse n'iya Juvenal Habyarimana yategetse u Rwanda kuva mu 1973 kugeza mu 1994 zateguye genocide zikanayishyira mu bikorwa. Ari umuyobozi wa CNRG Dr. Bizimana Jean Damascene yasohoye inyandiko zitabarika z'uburyo genocide yashyizwe mu bikorwa mu bice bitandukanye by'igihugu, uburyo umunsi mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi usanga buri munsi hari biba byarahuranze mu gihe cya genocide. Ayobora CNRG Dr. Bizimana Jean Damascene yashyize ku murongo uko umuhango wo kwibuka wakorwaga gushyirwamo gahunda kandi uranozwa. Benshi baribuka uburyo ayobora CNRG yaha agaciro abantu batanga ubuhamya bagahabwa umwanya uhagije, kandi rwose yagabanyije umwanya munini wafatwaga n'amadini mu gihe cyo kwibuka, nyamara abantu barabaga basinduye no kuza kwibuka abatutsi bishwe bazize uko bavutse, ariko ugasanga umwanya wose wihariwe n'amadini. Hari umuyobozi wa CNRG kandi ingingo yo kwibuka abantu biyubaka yayihaye imbaraga ku kigero gifatika. Dr. Bizimana Jean Damascene kandi nk'umushakashatsi yagize uruhare rukomeye muri komisiyo y'umucyo ndetse na komisiyo y'umutsinzi, byose bikaba byarafashije mu guhishura ukuri kw'ibyabaye, haba ku ruhare rw'Ubufaransa muri genocide yakorewe abatutsi ndetse no kuri ku gitero cyagabwe ku ndege ya Falcon 50 yari itwaye Perezida Juvenal Habyarimana. Uretse ibi kandi Dr. Bizimana Jean Damascene yamaze igihe kirekire cy'ubuzima bwe bwose avuguruza abagoreka, abapfobya n'abahakana genocide yakorewe abatutsi, aka rwose ni akazi yakoze igihe kirekire, kandi we ntabwo abasubiza batuka reka reka, we mu bwenge bwe ntagereranywa n'ubundi abasubiza ashingiye ku bimenyetso by'ubushakashatsi bikubiye mu nyandiko z'amateka. Ibi rero byatumye Dr. Bizimana Jean Damascene yibasirwa nabo bose bafite iyo mitekerereze yo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi, kuko ubwe adace ku ruhande yasenye ibyo byose bitwazaga bahakana genocide yakorewe abatutsi. Ibi byo kandi uruhare rwe kuri ingingo amateka araruzi ndetse rwose ruzakomeza rwanditse ku mucanga w'ibihe n'amateka y'u Rwanda, kandi byo kwandika no gushakashaka amateka ya genocide yakorewe abatutsi yabikoze ku rwego rwo hejuru, aho yabifatanyije no gutanga ibiganiro bigaruka n'ubundi kuri amateka yaranze genocide yakorewe abatutsi. Mu buryo bwihariye mu bice bitandukanye by'u Rwanda yabigezemo atanga ibiganiro mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi, kandi abikora mu buryo butandukanye na benshi, aho yaciye hose birazwi kavuga amateka yihariye yako gacarimo yaranze genocide yakorewe abatutsi. Ibi byatumye benshi babimukundira bitavugwa, kuko biciye mu nyandiko n'ubushakashatsi bumvise uko genocide yateguwe aho bavuka, biciye mu biganiro bya nyakubahwa ministri Dr. Bizimana Jean Damascene. Nawe gukora ibi byose yarahiriye kubishyira ku kigero cyose gishoboka kugira ngo avugire abo bose batabashe kugira umwanya wo kuvuga bakicwa bazira uko bavutse, ngo kandi kuri we uyu ni umurimo yitangiye kuva kera. Rimwe ubwo yibukwaga abatutsi biciwe ahitwa Karama ka Runyinya
karere ka Huye ku nshuro ya 29 hari ku itariki ya 22 z'ukwa kane 2023 Dr. Bizimana yabwiye abaraho ko yo ari umurimo yitangiye kuva kera ubwo ari mu bisesero tariki ya 27 z'ukwa gatandatu 2023 nabwo yavuze ko kuvuga amateka no kuvuga abo bose batagihari bitamuvuna na gatoya aha yari masubiza abo bose bibwira ko kuvuga amateka yaranze itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya genocide yakorewe abatutsi mu buryo bwihariye bimuvuna kundi ruhande kandi mu myaka ibiri ishize ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda ishyizweho Dr. Bizimana Jean Damascene yabashije gutuma inshingano zakorwaga n'ibigo byahurijwe muri iyo ministeri zikomeza gukorwa nta nkomyi ku buryo ubu nta serivisi n'imwe yatangwaga n'ibigo byahurijwe muri mino bumwe yigeze ihagarara ibyo rwose ni ibintu bizwi na buri wese n'icyari gisigaye cyari itorero rihuza urubyiruko ruba mu mahanga n'uruhiga rizwi nk'izina ry'indangamirwa naryo ryakozwe kuva tariki ya 14 z'ukwa 7 kugeza tariki ya 25 z'ukwa 8 2023 risozwa na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu kigo cy'ubutore cya Nkumba mu karere ka Burera ndetse kuri benshi mu murava w'agatangaza iyi ministeri nubwo ari ntoya hashingiye ku myaka imaze ariko igaragara mu bikorwa byinshi cyane uburyo kuri benshi ari inkuru yo kubara kumva ko iyi ministeri imaze imyaka ibiri gusa igiyeho kuko nimwe muzifite inshingano nyinshi barizwamo ko iyi ministeri iri gukora inshingano zayo yashyiriweho birimo akaboko ka Dr. Bizimana Jean Damascene nk'umuyobozi wayo uretse ibyakoze ndetse n'ibyo ari gukora uyu munsi ari nka ministeri w'umwe bw'abanyarwanda Dr. Bizimana Jean Damascene nk'umwanditsi umushakashatsi umunyamateka n'impuguke ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi yanditse ibitabo bitandukanye n'ubundi bigaruka ku mateka yaranze itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya genocide yakorewe abatutsi birimo icyo yise l'église et le génocide au Rwanda les pères blancs au négationnisme yasohoye mu mwaka wa 2001 n'ikindi yise la contribution du tribunal pénal international à l'évolution de la justice pénale internationale yasohoye mu mwaka wa 2004 ndetse n'igeruka yise inzira ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yasohoye mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2014 ubwo u Rwanda rwiteguraga kwinjira mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 20 ku rundi ruhande kandi Dr. Bizimana Jean Damascene ni akazi yamenyekanyeho mu buzima bwe bwihariye yashakanye na Bizimana Monique babyarana abana bane Dr. Bizimana Jean Damascene kandi ni umukunzi w'indirimbo cyane dore ko rimwe na rimwe ajya ananyuzamo akanaririmba nk'uko yabibwiye ikinyamakuru The New Times ngo yakunze cyane kandi akunda indirimbo zuje ubuhanga z'abahanzi nyarwanda by'umwihariko izo mu bihe byashize zirimo iz'umuhanzi Rugamba Sipiriyani ndetse n'itsinda rye ry'amasimbi n'amakombe ndetse n'indirimbo zaririmbwe n'abahanzi banagize uruhare mu rugamba rwo kubohora igihugu kandi b'ibyamamare barimo Cecile Kayirebwa Masamba Intore n'abandi batandukanye ndetse utibagiwe n'izindi ndirimbo z'ubuhanga nagereranywa zaririmbwe n'amatsinda atandukanye yo mu gihe cye arimo Impara Nyampinga Umubano Inonosta n'andi atandukanye kandi Dr. Bizimana Jean Damascene ni umukunzi w'umupira w'amaguru akunda amakipe atandukanye yo ku mugabane w'Uburayi hari umufana ukomeye w'ikipe ya Olympique de Marseille yo mu Fransa Manchester United yo mu Bwongereza Real Madrid yo muri Espagne na Milan yo mu Butaliyani ariko bitandukanye no kuririmba ngo gucunga karuhago byo ntabigerageza ariko akora siporo ngororamubiri ku rundi ruhande Dr. Bizimana Jean Damascene yacitse imirimo agira kandi myinshi agira umwanya wo gusabana n'inshuti akaganira akongera kwishimira ubuzima mu myaka 60 amaze avutse bamwe mu bakozi be bakubwira ko iyo nta kazi afite mu gihe cyo gusabana nabo ari umuntu wicisha bugufi usabana kandi uganira ngaricyo muri mu kazi Dr. Bizimana Jean Damascene asaba buri wese gukora inshingano ze neza kandi ku gihe ngo byihariye akunda umuntu unoza akazi ke kandi agakora ibintu bisukuye kandi ku gihe mu buryo butanasanzwe buri mu dushya ngo rwose ntakunda umuntu udakorera ku gihe arabyanga cyane ndetse n'abo bakoranye bose ni ikintu bazi Bizimana kandi ngo ni umuyobozi mwiza wo kwigiraho nganira na bamwe mu bakoranye nawe haba muri komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG ndetse n'abo bari kumwe uyu munsi muri ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu bambwiye ko Dr. Bizimana Jean Damascene ari umuyobozi w'icyitegererezo ngo wemeye ukamwigiraho uriga koko kandi ngo ni umutoza mwiza ukuremamo icyizere no gukora neza kandi ku rwego rwo hejuru
nguko. Uwo rero niwe Dr. Bizimana Jean Damascene, Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu mwakunze kandi mugikunda, muzakomeza no gukunda kubera serivisi zihambaye yahaye u Rwanda mu kumenyekanisha amateka yaranze itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Uburyo kubera akazi gahambaye yakoze ubutaruhuka, hari icyizere ntagereranywa cy'uko ab'ibisekuru bizakurikira bizatorora u Rwanda bazamenya neza ikintu kibi cyabaye mu mateka y'u Rwanda, aricyo Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi rero ni bimwe mu byaranze ubuzima bwihariye bwa Dr. Bizimana Jean Damascene. Twizere ko rero namwe mwese mwadusabye ko twabakorera ikiganiro ku mateka y'uyu mugabo w'igihangange, mwese mwanyuzwe. Mwakoze kudukurikira. Mu gutegura ikiganiro nifashishije inkuru y'ikinyamakuru The New Times yo ku itariki ya 9/9/2021, ndetse andi makuru navanye mu bitabo byanditswe n'ibiganiro byatanzwe na nyakubahwa Minisitiri Dr. Bizimana Jean Damascene ubwe. Nk'ibisanzwe iyi ni Rwanda Today, naho njye ndi Oscar. Dushime. Nawe utaha, Imana ibarinde.